Rwanda kabisa. Ore sana bibo. Uri mu rusaku nyikinga mike yawe. Bantu wasakuza cyane. Ibintu birababaje. Ariko se abagabo ko batugeze bufunu na buhero mwakihanganye nyine tutu. Mushize twabaye iki none nyine nitubaye amagwejo ndahazaza none izi ntambara ntabwo tugira uyu nguyu yagutuka babara ariko ni mubi uyu we ntacyo twaye niyivugire n'undi kuko nayo magwejo nayo kugira ngo azayigondere bizagora nahari ndebye uyu mundebere uyu mukobwa wisa abantu amagwejo amagwejo ari udusimba twa dorutudusimba numiwe numiwe ndebere amagwejo yariyo. Ndore se babantu bagiye hehe? Nshira ona tari mwiza. Nate neza. Ndore se ahubwo. Ara n'abanyarugomo. Niko. Ubundi nta magwesha akazi ahaba umugani wa sniper. Uyu mugabo ko ndeba ari gwesha akazi ahubwo ari we. Ndabona date neza. Sari miss. Tugendeye ku miterere yawe ateye neza. Turabaza. Amagwejo akazi ahari. Muri ibimonyo. Emma. Mana yanjye sha none usigaye utukana nabi. Ndi gusubira mu magambo yavuze. Ubona hereye ku maguru ndi kubusa nkongera nkazamuka nibura kujya ndebe ko hari akantu karimo nabonamo reka abantu bamanze bagaruke tugaruke ku maguru reka abantu bagaruke tugaruke ku magwesha ndumiwe siko magwesha baya magwesha abahungu izi ngabagabo ngo bati imbere ngabagabo ngo mu muhanda I'm going to go to the house. Urumva wararenze cyane. Eh. Ariko yene yabaho. Yemwe magwesha we, my friend, iri jambo ry'amagwesha ntabwo nje numvaga ko amagwesha ari utudodo. Amagwesha burya ni utusimba kututuntuza. Amagwesha ni udusimba tunyizwe gahubwo. Mu yandi magambo ni ukuvuga ngo abasore basigaje ni abagabo batafite ingufu ubu budodo nyine bunanutse muri aho bw'amafuti nyine bo muri siti ni ingagare. Maguru we. Ndakumva ndakumva. Nariyumiriwe njyewe. Abantu be baretse kuzamusora ijambo abantu bari kuzamuka ku bwinshi murashaka kuretse kuri aya magwejo n'abazamutse ko bacecetse so ese ntimwamutuzanira ra tumu murashaka kumuzana hano murashaka kumera nka wa wundi wavuze ngo ntibamuzane mu mubande se nabamwe ariko iriya kariso ni zimwe z'abakinnyi we ko ndebe ikariso n'abanyoye ni zimwe z'abakinnyi bagabo mu mutima utambutse amafaranga ushyira mu twese turi mu Rwanda baramubonye
Yunungo byabaga? Eh. Shaka soko nta mugabo uri hano mu Rwanda. Nta bagabo cyo mu Rwanda. Sibye bawe bari bahagaze mu matoro. I mean mu kwamamaza. Abagabo bo mfite imodoka, mfite amafaranga, mwicaye. Mukajya muri kampeni mukicana. Nanjye nicara umugore uranyishe, wanda umugore mbwo. Abagabo babonye umugabo ufite metero ebyiri wesha. Urubuga nimero zandi nasi saba kura tuzwa mko sha na mwebita mwe my love mwebita wanga banya magambo na magambo kwiki nakose sheri none sino ndatire se afite nimero zaya nguzigaje sheri kusiza kukamwe sino ariko barazifite katrika wasinaga cyangwa umujakire kaka bose cyangwa cyaka meza urukumva eh akabasiga ayo twise ibimonyo wenda we nago urimo ari nakore ku imana y'umugabo asiga nk'inkota ya none se umuntu wabatoranyije se bazi kugeza mu gihe cyo gutera urumva wararenze ahangana n'umugabo n'inkunguzi pe no oya urabizi se urabona aba bantu bakuri YouTube urumva ntabwo bafite ntabwo nta content baba bafite nta bintu baba bafite byo kuvuga no kuvuga ngo uziko baterura umwana nk'umukobwa nk'uyu nguyu urukumva ari mpamvu usanga bamwe nabifabeje muri bo bakora ibyaha ntabwo urumva kaba abantu ntabwo bakora content urukumva aterura umuntu ariko iki kintu cyakomeje kunzonga amanuka kazambi bacuho kintu cyaje gifungura mike cyakomeje kutuzonga ntabwo ushobora kuzuka gufunga mike njya kuziba ndamutinga kikamutinga urabagira ngo kirahumeka insigane anyway reka dukomeze kanga ati gusa kanza muri isoko ari ni umuntu yifite ibindi ariko urumva kiba kinza muri isoko so aba bantu bakore ibiganiro ku YouTube channel bo barabahamagara umuntu from nowhere nta content nta kintu bateguye cyo kuvugaho bagahurutura bakaza gutyo gusa ubukumva so rero niyo mpamvu ubona bazano bana babano yewe ikiganiro cy'uyu mukobwa ndabyita gushyanuka no gushyongoboka no kuvuga gusa ariko ntabwo amakosa ari ayabo ntabwo ushobora gufata umuntu ngo umutunge kamera ikiganiro gifite umukire hariya hafi amasaha nuza kwitegereza ahantu yavugiye bino bintu yavuze ku munota ndatekereza wakangahera ku munota 13 niba atari umunota 44 so urukumva gufata kamera ukayitunga umwana ukayitunga abangaba aba bana ngo baba content cyangwa ngo baba star kuba bakiye mu mafilime ukamushyira hara nta content wamuteguriye ngo apfe kuvuga ibintu gusa no sugira ngo avuge iki nyine niyo mpamvu usanga n'abavuze bya bindi bintu usanga ara ku YouTube channel bari abandi bagenda bagakora ibigize ibyaha kuko wowe urafata umuntu ku wa mbere uzongera umugare uraza n'umuntu nta content nta kintu wamutegure cyo kuganiraho no sugira ngo avuge iki ibi bimuva mu mutwe muzarebe nanga kuri zimbuga muraza mukavuga amagambo akabashyira mukavuga ubusa so mamugira ngo bavuge ikizi urukumva kandi wibuke ngo babashaka ibintu ngo bituma ngo hashya ngo batwika niyo mpamvu usanga mu kiganiro cy'aka kagabo ninde harya aka ka Irene uzumve mu kiganiro akoze cyose ugiye kuvanamo amasaha avuga
atera karaka ngo ari guseka niyo myinshi aba aseka kurusha n'abantu bari mu kiganiro umwanya munini kurusha urumva ngo amagambo aseka umwanya aseka n'umwanya abo yatumiye bavuga birangana so rero uyu nguyu nta byadanje aba yakoze ibi ngibi ni ugushyanuka ni ukumutunga kamera adafite ikintu avuga n'uwo cyari kuvuga iki uyu nguyu nta nubwo yatanana nta n'arimo avuga guta abantu umwanya urumva so ntabwo amakosa ari uyu mwana w'umukobwa erega Godfather ibintu byo kuvuga bisa naho byashize nuko mutajya mubibona ibisigaye rero uko yavuga iki byarashize ko byashize n'usubura mwagiraga ngo uyu mwana avuge iki baramutunga kamera ejo bundi bamutunze kamera karaza akavuga ngo umuhungu basambanaga ngo yaramuhaye imfunguzo ni uvuga ngo ufete babatunga kamera ku buryo ntacyo kuvuga bavuga ku buryo bahita binjira no muri vie privé yabo bakavuga ibintu bitari ngombwa no kuvuga urukumva ariko ni ntuza urumva niyo se niba amutumiye mu kiganiro ikibazo ni icy'abantu bafite ama YouTube nta content bagira so iyi nguyu rero kuko bazi ko first of all amutumira kuko agasura ke ni umukinnyi w'ayo matiyatire bakina ngo ayo mafilime yabo so amukeneye mu kiganiro kuko abantu baraza guhurura ka gasura umuntu ukina amafilime ariko afite ikiganiro aravuga iki ariko abangaba uramutunga kamera ngo akubwire iki yavuga icyo uretse kuvuga ubwo bugoryi aravuga ubwo bugoryi uzasanga aka kagabo nako kaba kasetse n'aka kajwi agaturika agaseka uraseka ibisekeje se so aragira ngo hake ngo bigaragare ko avuze ibintu bitangaza byahise kuba bafite ubusa uyu nguyu rero nta mpamvu nta n'ubwo kumuta mu mwanya bakoze so ariko nyine bagakora ibyiza intuza bagakora ibintu bikomeje kwisinaza kuri social media nk'ubu bakomeza kugahereza ibiganiro rero ubwo rero kazakuba n'ibigize ibyaha erega ni ukuvuga ubizi batangira babwanuka gutya kakumva kavuze ibintu kakabwanuka kakavuga ubwo igihugu rero ubwo rero azavuga n'ibigize ibyaha kuko abana kuri iyi bigize ibyaha itandukaniro ryo ngo abana bafite kuko batatu cyangwa n'abana bagira none se uyu nguyu atandukaniye he n'uriya wari uri gutwara interineti ye umwamubonye se uriya musore ntiyamutunze kamera akamwoshya agakora ibigize ibyaha so ibi bintu bya kamera no kujya ari imbere birangira umuntu yumva ko arizi kuvuga bikarangira avuze ubusa nyuma yo kuvuga ubusa akavuga ibigize ibyaha so aka ngaka nako ndakomeza kwitsinaza imbere ya kamera kabwanuka kavuga ubwo igihugu ngubu kavuga abantu urafata ngo kari kuvuga bizarangira ngo kavuga gakoze ibigize ibyaha bitangira gutya uyu munyamakuru ntabwo se ni umunyamakuru ubu aba bagabo bafite ama YouTube bo itareba aravuga ati uzumve gutangiriye abafitanye amasezerano bose ni ngombwa reka mbabaye uyu nguyu arafite iki ni iki gifite cyo muri bike reka wumve gire iyi nseko y'uyu nguyu arasaba ko yishimye cyangwa ko bisekeje nta magambo kuki none se nonda terekwa se afite nimero za yane guziga yishye kere kusiza ku kantu bare ariko barazifite katerika wasinaje cyangwa umujakire ka kagoro umujakire ka meza uyu nguyu uko akomeza kugasekera eh ureke wumve imana irarema pe eh imana irarema pe iki nk'abagabo ngo bandi imbere gahombwira iki kiganiro urumva gifite umurongo iyo bari kuvuga ubusa nk'ubu bakabwanuka ibintu nk'ibi reka niho urukumva kaga kareba iki se igeze reka nze wumve abagabo ngo mu muhanda ariko nk'umuntu waturanyije bari abana ba sitiyu kuki yatwaye abagabo bacu bose umva kuki yatwaye abagabo bacu mbabarira wumve vrema so akangaka avuga ubusa
undagaseka undagatekereza kwa kwavuza ibintu bya danje urimo kumva uyu nguyu ni umucuruzi uyu ni umucuruzi of course aramugira igitangaza gire gutya kugira ngo ikiganiro gishye hahiye aseke uzumvise ko uyu musore inseko y'uyu nguyu ni inseko yo gushaka amafaranga nose nuko bishimishije cyangwa bisekeje so bakamwongoza gutya end of the day kazagenda kavuge ariko ibintu babavuga bavuga ubusa urimo kumva abavuga ubusa nose ni cyo kintu kigize urafata abantu kabita amagwesha ibintu byo kutagira content bizarikora bizarikora kubera ko basigaye banatunga ariko no kurundi ruhande n'abakonsoma content cyangwa n'abakonsoma ibiganiro of course dufite abantu bakonsoma internet bakonsoma ibintu byo kuri internet bakunda ubusa bakunda byacitse bakunda ibintu nk'ibi urumva so rero ntabwo ku ruhande rumwe cyangwa urundi niko bigenda none se umuntu aje akaza wenda tuvuge kuri izi mbuga akavuga uburyo ki aryamana n'umugabo we mu buriri akavuga ibyo bintu abantu baba bikeneye kumva kurunguruka abantu mu mitwe yabo burya abantu bavuga ibyase ibintu biri serie ahanini nta nubwo baba babyitaye ariko ushobora kuza hano ukavuga ubusa nk'ubu mwana mugana ugasanga ibintu uyu ngu ntabwo namutaho umwanya kabisa ibi ngibi bitandukanye na bya bindi bya Mutesi Jerry we ni umuntu ufatika ibyo yavuze Mutesi Jerry ni umuntu ufatika rero gufata umwiga guhuma nk'uyu nguyu mukaza kubitaho umwanya ntabwo natumwanya kuri iyi ntipfuna so amakosa ntabwo nyenya barakuri kano kana kagakobwa no izi ni nyagasozi ziba ziri hariya ariko nk'iki ngiki uyu nguyu ubuseka nk'indaya nawe uzarebe araseka agaseka n'ibidasekwa ibi niyo kutagira content so end of the day bizarangira so urumva abagabo bashaka kubufaranga bwa hato na hato bwo gutoragura so nta kindi baba bakeneye uretse kuza gusera shinyika so amagwesha abantu bakagenda bagashangiriye baba abagore bafite depression nabo bakagenda bakamushimira ngo wabakomye dufite ikibazo muri society yacu kabisa ibi bintu ni za YouTube zitagira content njyewe iyi YouTube ngo niba ari intuza nubwo nta n'ibintu bizima yakoraga ariko nyine hita icika amazi nta kintu baba bafite nta kintu babwira abanyarwanda rumva so urandebera nk'ubu buroro koko ko narumiye koko iyi nyirabutisiga ariko social media yatanze uruvugiro koko ndebera sha dore umukobwa akadahumeka niko ba ntaheza yisi we warabanyarwanda ngira se uyu nguyu si umwe agurishije inka buriya Aisha cyangwa uri kuvuga uwe cyangwa uri Aisha muginga twise amagweje ashaka njye ntabwo nabize amagweje ibyari byo byibonye none aha niba mbona narabyitaye niko ambasada mu Rwanda amagweje ntagakunze kuba ariko rero nitegereje iyi foto ya ambasada nkareba bari abasore bo muri ngo niba ari ntuza bari abasore b'amajepe nyamara uyu mukobwa afite rezo niko ambasada ufite ibondo bagira ngo urwaye agashwima bagira ngo inda kadakagurije yafashe ikota aragafunga nyamara uriya mwana afite rezo ku rundi ruhande mwagiye muterura ibyuma abana b'abanyarwanda ngo babasigiye abantu bameze nk'ibimogi Gavi uranyumva ndagusuhuza uyu noneho washyizeho ifoto yawe ntabwo ni catfish me na Gavi ni iryanjye ntabwo ngenda muri catfish abo finali turakubonye ndabona uri n'umusore mwiza w'abakobwa bangahanga baratangira kugutereta ngaho tubwire ariko njye nari muzi ariko godfa abo batuwe turaziranye ariko turamutaye ubukwe turaziranye uri umugabo urubatse eyi cyane men 2017 koze ubukwe kera ayishuwa urimo n'amafaranga rwose agave turashize yewe ibitekerezo byawe burya ntibiva ku busa aho gave ukwiye kuzamenya uzi ko rero na drive z'amasaha ariko se nk'abayiguka ikoze ikibaha
umva muri Amerika nkabaye guhuka yikoze iki eh muri Amerika ingayiza nabuziko abantu basiga bisuganya bagasubira muri Afrika bagashaka amafamu wasanga bahati rero yibitse ifamu bahatafite isambu iwabo ntungamo niko gavi iki uyu mwana wamwumvishe uriya no gutesha abantu agaciro gusa ikibazo maze kugera muri konti aba content creators bo mu Rwanda kukibagira akantu ko kwisetsa cyane gusa hafi ya bose kandi bagasaba nta kintu bafite bavuga bro nta kintu bafite bavuga bavuga ubugoryi ni injiji ziraho ngaho bavuga ubusa birabyohe ni gute umuntu umva ikintu giye kiba cyandakaje ni gute umuntu witwa ko ntekereza ko karukagabo kabayeho n'akanyamakuru urumva uyu kaboko yabayeho umunyamakuru ni gute afata ikiganiro nk'iki ngiye kakireka kigatambuka nka gutya bari kuvuga gutya kuko azi ko ari byo ribuze kugurisha nta abangaba ntago bubaka societe abangaba ntacyo bitayeho kuri societe cyo bitayeho ni ibintu bizana umugati ku meza y'uyu mwanda bakora urumva ya uko niko kuri kabisa kandi ubona ko atandanse yawe kenshi abari gukotoza abantu so bira rero bihita bikwereka yuko niho binjiriza ntabwo yakora ibintu bitarimo gukotoza umuntu ngo azinjize bisakuze polemiki ibe icyo kiganiro bagende bajye kukireba biracyari kure gusa numvise bari kureklama kugira kubona ntuza ko babona zira ads mu Rwanda zikaza I think bakazi bahereza zigakora barimo ku ibyo bita monetization niba zibahereza none ibyo bintera ubwoba nzi ko abenshi bazakenera kubijyamo bazakenera kubijyamo se ntubonye ko n'abanyamakuru bo ku gihe batangiye gusezerana ntabwo ubonye ko Punda yasezeye ku gihe akajya gukora YouTube channel ibi ngibi oya ribu nitabikora izi YouTube oya ntabwo biriya bintu byakora mu Rwanda by'amazi ntabwo byakunda nibikora internet yaho byonyine nakanyamaso oya internet nziza kikinande oya ahubwo nibikora abantu benshi bazabijyamo ibi turi kubona uyu munsi hazava amagweja ajya ibindi birenze kuko ubona ko ntabwo bafite ikintu cyo kubaka sosiyete ahubwo bakeneye ibintu nyine biza bika trending cyumweru bikarangira akazi ibindi gutyo izi ni ingaruka zaba bana erega izi ni ingaruka erega na ntuzo yaragize buriya izi ni ingaruka zo kugira abagabo erega batwambuye ijambo erega mu minsi mike murugarijwe ehe murugarijwe baha ariko gatfa ku rundi ruhande ntabwo mba bibona nko kugarizwa ahubwo nyine biterwa n'abadamu uburyo understanding yabo bamwe na bamwe si bose ntabwo bari abadamu uyu nguyu amakuru nose ntabwo mbije ikiganiro avuga ngo yiga kuri university ibyamubayeho aba ni abana bisanga bagiye imbere ya kamera hariya uravuga Aisha nubwo yaje kuvuga izina ryaka none akangaka usanga ariko abangaba bose muri ugiye gukora investigation wasanga uyu nguyu yarabyariye mu rugo aba bafite depression abangaba urumva batipe babara abakoshonye akagenda akazinuka igitsina gabo rero no guhiringa ariko njye ntaga amakosa ndayabara kuri ndayabara kuri kaboko nuriya ngo niba ari yirene niwe nyabaraho waraho ntibitangaza amakuru abavuga ubuswe barewe kaboko rero nawe ku rundi ruhande ushobora kuba umurenganya kubera ko intuza ye content ye iri based n'ahantu ari kandi urebye uburyo bakora content hafi ya bose bajya guhuza ikintu kimwe oya ariko no gusanzwe niyo mpamvu rero niho yinjiriza umugabo oya n'ubusanzwe ntabwo ngiye wenda kubaka kagabo sinakemeraga kuva mbere sinzi impamvu kabisa sinkiyumvamo ntabwo nkiyumvamo na gato ya pe urumva deja ni ikibazo nanone kimyemerere hari uburyo abantu babona ibintu oya ni uburenganzira bwanjye kutiyumvamo umuntu kandi ni uburenganzira bwanjye no kubivuga ko ntamwiyumvamo nagende ubwo nuko nisanze nagende kaboko nagende ariko kaboko ntahahuriye n'ibyo uriya mushenzi kadu yavuze birahuye nosi somo hayi platform
kuma platform yagomba kumwakira ko kasanzwe hostinga nabandi ero kuza amategeko ari umuretse nkubwire ese kabako muri kuvuga nurya ugira ba dorcas nanuza Irene urya wora Irene bara bakoga bara bacyatwaye namubwiye nuko icyatwaye umusatsi n'ishatsi z'akaboko sinjya mwemera kuba namara kuri the chase rekaraka oh yeah godfather nokuvuga ibintu nkabiriya Irene nibyo rafite amakosa kuba ya umukobwa yavuze amagambo mabi agakomeza akabiseka kuko iyo uri kuraseka ibintu umuntu uri mukumuha kuraje kuvuga n'ibindi hari yari no kuduha abamama nyine uyu nguyu wasanzwe aseka nk'ikiwerewere urumva ibiganiro byose uzabyuva ibiganiro bye urumva aseka nk'ikintu kidafite ubwenge ariko nyine nta kundi niyo content bituma abantu babireba murabizi dufite abantu nabo badasha nuko